kuba baramufunze ubukwe se nzamubona ryari papa se Shanta uyu ninde Karape ngiye mageragere kureba mama wawe ko ari butahe igihe twatahana uri kunyumva ndakumva papa nawe ukiri bukore mwitegure nk'umuntu turi butahana ko urukiko rwarangije gukora ibyabo pa genda rero genda Imana idufashe turebe ko wamutahana namutahana nta kibazo urugendo rwiza agahinda mfite ntikagashira kuko bintera n'umutima shenge wibanire. Muhammad tunatwabasigaye natwe turabyibuka ala sheri komeza ako kayira kose aho karangirira niho mu rugo urahita winjira sawa karibu ni hatinzi Cher nahise natinze so urabona ntara bayobera he ko bidafondase nuko nyine niyo levo dusigaye turiho Cher yo uraho amakuru se meza hayi ndabona umeze neza so Cher none se hagataho karame aga musigayemo nahanga ese byagenze gute ko nahirutse iwanyu mbona ibintu bimeze neza erega iminsi yasa n'ihwana nuko uko byagenze nyine natwe twisanga ahangaha byabaye ibibazo na mukecuru wacu cyane musa gutura cyane twaje gutura ahangaha dufite ibibazo rega nta nubwo ari ngombwa ngo mbikubwirire hanze ni karibu wanjye witare ndabikubwira turi mu nzu ndabona bitoroshye pe nuko nyine ni karibu star cyane nta kibazo Cher amakuru se Cher meza yewe nari ngukumbuye mani ishobora byose nawe mukunze se Cher kuki telefone yawe itari igicamo kuva aha telefone yanjye se ko wayinyibye ubu n'ingi niyo natiriwe fangaye yewe hano makuru se naya nyine ubona nawe
urabibona uko ubuzima bumeze ni uko nguko. byumvikana heruka iwanyu n'ibara Erega iminsi yasa n'ibana. si ahantu koko mwahisanze gute? Amakuru mfite. Cher, kanze muzanire amazi kuko nta kindi kintu kiri muri runo rugo. aha nta kintu ibindi bintu byose Cyane. warakoze Cher. Akaza pe nawe ifite n'icyaka rero afite icyaka pe Ntabwo byabura erega n'akazuba kaba kameze nabi. Ndibutse. Kanze rero gusa. Kanze. ntawajya ubura udushya nawe ubwo wasanga Cher. Kanze. Fasha gutya ariko namushitse. Ibyo bintu by'ubushitsi wapishyira hasi. nta kibazo Cher, nta kibazo. Ubundi se ko tuzafatanya muri byose ubundi ugira ngo ese Cher, ubundi ubu wajyanye na kiriza iki koko? Ibi ntibiba bihagije koko? Yaho ryohewe. Reka Cher, umuneke ni na mwiza Cyane. twagira ngo mwawukuye mu rutoki mwihingiye. Dore ngasera. ese ubu ndarya njyenyine Cher? Cher uraryoshye. Aryoshye pe. Ubundi se avuga ngo ntacyo ufite cyo kunyakiriza umpaye amazi ngaya mpaye umuneke. Ahubwo reka nkubwire nubona n'udusaka utuzane mpekenye ubundi nibigera mu nda biraza kugira igifu kiri ijoro. ingwagasi irahita ikwa. Kamutera apeti. Cher, nawe ubundi buryo umuntu afashe amazi agafata n'umuneke ugahekenya n'udusaka bigera mu nda bigahita bikora urwagwa. Urusi rwagwa uraruzi? Wavukiye i Kigali za Gacuriro sigaho mbona iminsi kugereje Kimisagara. Nagaruka gukiniraho. Nta kibazo ushimye. None se chance Cher, Karame. kuvuga ari ugutaruka utambwiye ukuntu byabagendekeye kugira ngo mbone ibintu bimeze gutya byagenze bite? Ibyo tubaye se ko ari agahomamunwa. Suzi ko nakubwiye ko mama akora muri ya kampani icukura amabuye. Ugeze uko ubimbwira. Hari ikibazo cyabaye muri ya kampani, umukecuru bahita bamushyiraho dosiye baba baramufunze. Inzu yacu ubu arafunze cyane. Na papa yagiye kumureba, sinzi niba bari butahe. Inzu yacu bayiteje cyamunara. Ubu ngubu tubona gutya twarirangije. Ubu ngubu ni ukuraza amaguru mu idirishya, papa nawe akayaraza mu muryango. sha birababaje. Nta kundi bariyakiriye. Ni ukwihangana. Nabundi urabizi ko ndi imfubyi nubwo byagenze gutyo. Papa wawe ni papa wanjye, mama wawe ni mama wanjye. Nubwo ubuzima bwahindutse bikameze gutya, kwenda Imana ari yazaca inzira nkabona amafaranga n'ubundi nta handi nayajyana, nakuza nkita ku babyeyi. Nta kibazo Cher. Ngakomera. Nta kibazo. Meya. Ndabaye kuba baramufunze. Akaboko se nzamubona ryari? Papa se
Chance uyu ninde?